nanjye ndi baganizi Olivier ikiganiro ni Church Service kuri technique hari fisi ngira ngo biraza kuba ari uburyo nko nababwiye ndimo ndabwira nimero ya telefone zo 785832 2 wakoze cyane wahisemo kubana na Isango Star guturuka mu gitondo kuza kugera kuri isaha mu mpande nyezi z'igihugu cy'u Rwanda turagenda tubana namwe nawe kandi mugenda muduhamagara abarimo bugiye bitandukanye Cameroon Gabo Centrafrika, Congo, Uganda, Kenya, n'ahandi ajya atandukanye mwese mudukurikira ariko mwabwira ngo muguvunye mugire ibihe byiza ari abadukurikira baciye kuri wa.isango.star.rw gakanari TV live n'abadukurikira baciye kuri rwose kuri kanari plus kuri shene 86 namwe ariko mwabwira ngo muguvunye mugire ibihe byiza mwese bagenda tubana muri kino kiganiro kuri WhatsApp na dubutumwa ndetse no kuri telefone muraduhamagara ariko kandi mwabwira ngo umutumirwa wa mbere yahageze deka mubaza uko yaramutse Lac de Christ waramutse gute naramutse neza murakaze umeze neza banza wakira abanyarwanda baririmbira ariko umwanya ni wawe kuko unze itavuga uramena nje gukunda wandi kwi Ogufi bigiriye we uramena nje gukunda wandi kwitanga no guca ugufi muri byose Ikuzo ni cyubahiro ni cyawe Yesu shimi gukundo ruhebuje uri gitanga nzahora ndirimba nzavuga hose kuri Imana shime gurwo rukundo ruhebuje uri gitanga nsa nzahora ndirimba nzavuga hose kuri Imana ndabyibutse Jagihe nihebye byose byose byanze urahimza umande mahirwe yo kubaho Nighttime.
ngushimiye nacyo ngira no gutura kuko ibyo mfite byose ni wowe wabimpaye nacyo kanjye duwowe nyagasani tengutuye indirimbo ya kire shimi gurgo rukundo ruhe uje uri gitangaza nzahora ndirimba nzavuga hose kuri Imana uri gitangaza. Aha, uyu rero ni Lucky de Christ. Lucky, amakuru yawe umeze ute, uratangaza iki? Amahoro, ndashima Imana cyane, amahoro cyane, ndanezerewe. Lucky ni muntu ki? Umuntu ushobora kumwumva aririmba, ni muntu ki? Background ye mu muziki ni iyihe? Lucky de Christ ni umukobwa uririmba indirimbo, cyane cyane zo gushima Imana no guhimbaza Imana. Umbereje background y'umuziki ndi umuririmbyi muri Chorale Internationale et ensemble instrumental de Kigali ngira ngo niho navuga ko nigiye kuririmba kuva muri 2017 kugera uno munsi rero ndi umuartiste uri gukora solo kuva umwaka ushize ukwa cyenda niho nasohoye indirimbo ya mbere yari indirimbo nasubiyemo yitwa Nyamiwa Kandosu ni indirimbo iri mu kirimi cy'ikitwi bakita igitwi ni ikirimi kimwe kivugwa muri cyangwa n'ururimi rumwe ruvugwa muri Ghana ni indirimbo yo nari nakunze nyisubiramo tuzongeraho gato ariko twumve ku iyo ndirimbo yego Uwasrokawe ngoyam Newim srewo sano indirimbo ishatse kuvuga iki? Ni indirimbo ivuga ku byinzi Imana yaremye n'ubundi yerekana ubukomezi n'ubushobozi bw'Imana mu bintu byose yaremye ako gace naririmbye kavuga kati ibyo waremye no kuvuga ijuru ibirimo ibyo waremye inyoni
bino bintu byose tubona Imana yaremye ngo birakushima birakunezerewe kandi birakuririmba ninde wangana nawe imbaraga ninde wabasha guhangana nawe nyagasani ko ariwe usoma byose hanyuma rero Lucky ugize gutya utangiye carrière solo abantu babyakiriye bate navuga ko abantu ba kugera ubu ibyo manze kubona ni encouragement nabambira bati courage urabishoboye komerenza ho abantu babyakiriye neza niko navuga mu byo nabonye abantu babyakiriye neza kandi ndashimira Imana cyane ukozi ya mbere wayisubiyemo urangije ukora indi yawe yego iya wisotse yo bayakiriye bate bayakiriye neza cyane ko yari indirimbo ivuga kuri yitwa igitangaza niyo nabaririmbiye mu kanya ni indirimbo ivuga ku buzima bwanjye njye ubwanjye uburyo nabonye mu Imana ingirira neza mu gihe nta espoir yari ihari nta kizere cyari kigihari ariko Imana irongera irakora turayibona rero abari bazi isaha yanjye cyane cyane yabakozeho donc ariko hari n'abandi batari bayinze ariko noneho nabaye nk'uwuririmbira ibintu rero abantu bayakiri neza cyane nabyo ndabishima Imana kandi nabo ndabashima cyane uwo ni Lucky de Christ kare turi kumwe hano muri kano kanya hanyuma rero ubu kano kanya ni iki watuzaniye tugiye guha abanyarwanda yego urakoze cyane ubu ni indirimbo nshasha yitwa ndagushaka ndagushaka n'Imana mbabwira none ni ndagushaka wayiririmbaho gatoya iri hanze ubu yego ibyo waremye ni byiza cyane byerekana ububasha bwawe binyibutsa urukundo rwawe bigahamya gushobora byose wabiduhaye kuko dukunda ngo biduhuze nawe aho kuko twibagiza wabiduhaye kuko dukunda ngo biduhuze nawe aho kuko twibagiza ndagushaka kukunze yuko ubisumba ubwiza wusumba byose ndagushaka kukunze ko ni nkubona zabona byose shaka umunezero shaka amahoro shaka urukundo shaka ubuzima ariko simbibone uko mbyifuza kuko ahari mbishaka nabi kuko aho uri nahagera ariko simbibone uko mbyifuza kuko ahari mbishaka nabi kuko aho uri nahagera ndagushaka kuko nzi yuko ubisumba ubwiza wusumba byose ndagushaka kuko nzi ko ni nkubona nzabona byose nyobora huri nyobora huri nyobora huri
Nyobora huri zengu sangya. Oh, mwe muramwumva mu ijwi ryiza. Iyi ndirimbo Lucky kuki ariyo ndirimbo hakurikijeho mu bihangano byo kavuga kuti ingi rekanye ikorere video nayo nyisohore igihanze. Urakoze kumbaza icyo kibazo. Iyo ndirimbo inspiration yayo yaje kubona ibintu bitandukanye. Ndibuka nari ndi mu Irani ndiho ndakora imirimo y'abandi bakobwa bakuru iyo bari iwabo. Hanyuma nitegereza ibintu nyine biri mu nzu ibintu dukoresha, nkabona nyine uburyo bitangajemo, uburyo ari byiza. Noneho nkavuga nese umuntu ubikora we buriya nimba batangaje bingana gute? Noneho bituma ntangurira kwibanza, noneho Imana yahaye umuntu ubwenge bwo kuba yakora agakombe nkakaba keza kujya kakagira umumaro ngana kuriya. Se iyo Imana yo yabitangaje gusa gute? Sanga ko abantu usanga tugira, navuga gute, mbivuze neza mu Cyongereza niho nabivuga uko nifuza kubivuga, we admire the work of art more than we admire the artist. Tubona ibintu Imana yaduhaye ubwenge bwacu bukabyinjiramo tukabihereza umutima wacu wose, ariko ni gute noneho nimba naba mbonye iyo Mana yaremye ibyo mbona, imba iyo Mana yamaye abantu bakankunda bakanezereza ubuzima, umunsi yaba iri mu buzima bwanje ubwayo nanezererwa bingana gute? Kuko usanga ko umunezero, amahoro isitanga, urukundo isitanga, iyo bitari mu Imana nabwo biramba. Nkumva rero ko Nyagasani ndagushaka, kuko wowe nkubonye nzabona ngeze kuri maximum y'umunezero, nzabona ngeze kuri maximum y'urukundo, nzabona ngeze kuri maximum y'amahoro. Rero ni ukuvuga ngo nimbona Imana nzabaho ubuzima bunezerewe, nzaba mfite byose bigahera nyibwira ni nyoborahuri ndagushaka. Niba umuntu abasha gukora ibyiza bitandukanye, ese Imana yo yamuremye yakora ibingana bite, cyangwa se yo yaba imeze egute? Ni indirimbo nshya tugiye kumurika ku mugaragaro bwa mbere hano mu Rwanda, indirimbo ya Lucky the Christ. Reka tuyinjiremo turagaruka mu kanya. Reka tunagushimire ko indirimbo ari na nziza, ariko murakoze cyane, ni na nziza. Hanyuma kariyeri solo ntabwo bimenyereye muri Eglise Katolike, bimeze bite? Irahari ahubwo sinzi igituma mutabamenya, ngira ngo sinzi niba media nayo ibigira mu ruhare cyangwa iki, ariko abasolisi turabafite kandi ubona badakora cyane nk'uko abandi mu ruhando rwa gospel mu Rwanda bakora. Ubona barakora ariko bije, ngira ngo ahanini batangiye gukora muri iyi minsi aho haziye na televiziyo ya Eglise Katolike, ngira ngo birumvikana bari gukora ariko usanga ari abantu bake bamwe na bamwe. Wababara ushobora kubabara ugasanga batarenze byibuze 6-7. Bimeze bite? Babyakiriye bate kukubana noneho n'umukobwa gukora kariyeri solo, ukaba no kubishyiramo imbaraga, indirimbo isohoka, indi yongera ikazi igasohoka, ubona biryoshye kubyumva, ubona bagutiza umurindi baba bati kora, bimeze bite? Yego, baramfasha, baranshyigikira, bakarabinyereka. Gusa bamwe usanga bibanza bateze uko wagiye muri solo groupe yawe izagenda gute? Gusa ndacyari n'ubundi nubwo nkora carrière solo, ariko na groupe yanjye nzayigumamo, ntabwo nayivuyemo. Abasoliste rero barahari kandi bashoboye, dufite d'ailleurs na groupe, dufite na groupe ikora cyane nayo yitwa Salome and Roberto. Ni groupe nziza y'abajeune, umuhungu n'umukobwa barimba neza cyane nabo, kandi usanga ko bakora bashyiramo ingufu. Dufite usanga ahubwo muri ino minsi twebwe dukora ikintu bita All Stars, All Catholic All Stars, aho muhurira hamwe mugakora indirimbo. Yego, abasoliste nabonye n'abapadiri bari kugenda bajyamo, ugasanga abasoliste nyine barahuriza hamwe kugira ngo baririmbe bafashe abantu, kandi nabyo nabonye ari initiative nziza. Abasoliste rero turabafite benshi, ahubwo mubashake. Usanga ko ntabwo mutwegera cyane, niko navuga. Gusa jewe Isango Star ndayishima cyane, kubera ko namusunge nabakeneye ngo mbabure,
ariko usanga hariho naho twari igihangano cyane bakakubwira bati iyo wihangane ntabwo twayicishaho kubera ko ari abakatolike ni ikintu ibibazo ko gikwiriye gucika we are serving the same Lord imana dukorera nimwe kuba wavuga Yesu nkavuga Yezu iyo ntabwo bikwiriye kuba byandutandukanye cyangwa ngo wumve ko message afite gutanga ni nziza nk'uko wa wundi wavuze Yesu ayitanga nayo ikaba nziza nibaze ko ikintu gikwiriye gucika kuba wavuga ngo se nkini si urumva nka uraduhostinga kandi nabwo uri umukatolika hariho rero badashobora kuguhostinga kubera ko utari umukatolika n'ikintu nibanze ko kidashobora gutuma dutera imbere turi gukorera umwami umwe sinibaze igituma ushobora kubwira umuntu ngo ntabwo ndi buguhostinge ntabwo ndi bukina indirimbo yo kuri television ntabwo ndi bukina indirimbo yo kuri radio kubera ko harimo ngo nabonye harimo ngo eglise katolike bivuze ko izo ari zimwe mu mbogamizi zituma umuziki wanyu worakware abantu ntibawinjiremo cyane usibye ngira ngo kuri RBA batagira ideni babagamiraho n'abandi bamwe babyifuza kuba badushigikira muri muzika yacu ariko bigose nkanje personnellement ndabikubwira kubera ko mbizi kubera ko byambayeho ugasanga umuntu yakubwira ati indirimbo yawe ni nziza jewe nayikunze ariko ntabwo nayikima ntabwo nayishyira kuri televiziyo kubera ko irimo igikatolika that's cheap munyihangane kubivuga ariko nibaza ko hanyuma rero izo ni imbogamizi ariko ntekereza ko zizagenda zishira zigenda ziboneka ku bitangazamakuru imwe na imwe bitewe no kwenda n'iby'amadini runaka birumvikana ariko ntabwo ntibabuze gukora cyane no gukora ibihangano byinshi bigiye bitandukanye ndetse n'abandi babonereho bakora ibihangano bigiye bitandukanye bo muri Eglise Katolika mubizane tubimurike tubihe abanyarwanda hari twe kubashaka byatugora ariko mwebwe mwamuza aho turi mwatwegera nashimira n'amakorali agiye atandukanye tujya dukorana neza nka Kenneth National bakora ibintu byiza kwa Radio Kigali tuba turi kumwe kenshi ariko andi makorali y'abakatolika akora ibintu byiza ariko ukaba utamenya ngo ari hehe arakora iki arakora ate banakore mu bihe bisanzwe tuvuga ngo turakora mu bihe bya Noheli gusa no mu bindi bihe bagerageza gukora ibihangano bimeze neza hanyuma rero Lucky the Christ ubu abakunzi bawe ni iki wabwira nyuma y'iyi ndirimbo ndabakeneye ndacyabakeneye kandi ndabashimiraho aho tugeze dukora nabonye support yabo cyane n'abantu bamfasha n'abantu bamba hafi n'abantu bambwira bati turagusengera turagukunda turahari kubera wowe ariko nkeneye n'abandi benshi nyine nkeneye kuba supportinga mu buryo bwose bashoboye kugira ngo uyu murimo natanguye ukomeze mu kandi neza bakenera kumvugisha yenda abantu bose ntabwo bafite nimero yanjye they cannot reach me through WhatsApp ntabwo bashobora kumbona kuri WhatsApp bose ariko mfite andi ma social media mfite Instagram ni Lucky the Christ mfite Facebook Lucky Lucky mfite channel ya YouTube ushobora kunyandikira ugakora commenting uko ndirimbo nk'iyi nasohoye ukambwira icyo wifuza mfite na email uvuganiraho n'abantu ushobora kunyandikira iyo email yanjye ni Lucky the Christ Lucky ni babyandika Lucky bisanzwe yo mu cyongereza na deux yo mu gifaransa na Christ nka Christ abantu benshi bakunda kumenya ngo mfite indirimbo ngo mfite izina rigoranye ntabwo rigoranye isufi kuryumva gusa ni Lucky the Christ it's a Lucky who belongs to the Christ abantu bayita ngo the Christ I'm not the Christ nihangane I'm not the Christ nitwa Lucky the Christ ubwo rero email ni Lucky the Christ rimwe @gmail.com ushobora kunyandikira aho hantu hose tugashobora kuvugana icyo wifuza kumbwira icyo ari cyo cyose ndabakeneye rero ubu cyane nicyo nababwira kandi ndabakunda mwene wahezagira hanyuma rero Lucky ubushobozi bukura he bwo gukora ibihangano amafaranga ava hehe bituma ashobora gukora ibintu biva hehe mbese tubwire muri rusange icyo kibazo kiragoye ariko ubushobozi byose biva mbere na mbere mu kubikunda nkunda undi byo ndiho ndakora cyane kandi n'imana ibihari njyewe nkora ibyo nshoboye yama nayo igakora ibyo nashoboye ndageragenza nkaba mfite icyo mfite hanyuma nkagira n'abandi bantu bagenda bantera inkunga ukumva umuntu arakubwiye ati niki nakora
kugira ngo ngufasheho gato yenda gukora imiziki biragoye cyane indirimbo audio ubwo ni amafaranga menshi cyane video na amafaranga menshi cyane ariko urumva umuntu ashobora kukubwira ati ntabwo yenda ndi gukorera audio ariko ndaguha amafaranga makeya yenda ndakwambika se nujya gukenera gukora video uzambwire nkwambike yenda ndagukorera imishyati se nujya gukora video uzambwire yenda ndaguha nyine ngenda mbona abantu bamfasha na media nayo ndayishima kuko nagiriwe ubuntu bwo kugira kuba navuga bakanyumva ndabashima cyane cyane Sango Star Sango Star muramfasha cyane ndashima nta munsi n'umwe naje ngo umubwire ngo ntabwo duhari rero umuntu wese mu bintu bike ashoboye ashobora gufasha naho wajya kuri channel yanjye ugakora subscribe ugakora like ugakora comment ibyo bintu uko mubikora uri kunshigikira unteze imbere ku buryo nzagira aho ngaho n'amafaranga agatangira kuva no kuri YouTube so rero mbona abantu bashigikira mu bintu bito bito kandi ukabona ko nyine ari ikintu bimaze ko byamfashije cyane nibyo rero hari rukundo nkundi ibi bintu na support mbona mu bantu b'Imana yamaye mu buzima bwanjye ngira ngo rero oya lucky de Chris kuko turi kumwe reka tumuherekeze